Imyenda se wayigondera? Uzamuka ku manywa. Reka nkubwize ukuri, njyewe mu buzima nanga umuntu ujya unyinisha. Wambwa wiriza kunyikira umwana wanjye, Umwana wawe? Imyenda wayikuye wa muswa we? Mbwira. Iyi myenda Iyi wayikuye? myenda nayikuye muri Amerika. Noneho aho nakubitiyemo ibi byangwe bya papa, abakobwa bajya banyanga. Umva, uno munsi ndabajya we, umva, ndabisasira uno munsi. Noneho rwaruko iyo baba we ndarufata ca. Ndabisamura uno munsi, mbisamure, mbisamure, mbisamure. Umva. Wa mukayitasi, amafaranga unimo ntabwo ugomba kuyampa. Kajya nangahe? Dore ngo kiregeshwa gutyo, amazi yagicishamo ikinyobwa. Amafaranga yanjye ntabwo ugomba kuyampa. Nzayaguha. Kwanza Nzayaguha. Haguruka umbwire kuza. Nze nzayaguha ariko. Uzayampa Abandi ryari? bishyuza gutyo. Abandi bishyuza gutyo. Abantu Nubwo waza udatesheje umuntu agaciro, ikositimu nambaye uri kuyibona wowe wa. Akikositimu iruta amafaranga 100,000 byose undi. Umva, ngiye twanagwana, ntabwo wanyishyuza gutyo, uzaperereze, uri kumva? Ubwo rero Nanjye kumva ko narwanye intambara ya gatanu n'iya karindwi y'isi yose. Uramaze. Uramazana ibyo kurwana. Umva, uzaperereze sha wowe. Ziba! Wowe nimbara yawe Hejuru y'ideni nzayaguha. ryanjye undimo nta kintu wemerewe kumbwira uko. Noneho nge noneho nge ngiye kwikocinga turwana. Ngewe ugashaka kunsuzugura. Cyangwa Bro. nanjye se. Ino kositimu nambaye uri kuyibona? Uri kuyibona? Kositimu, ubu nawe We, wagenda cyakwira. We, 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 we. Kwira wowe. Mbabarira we, mbabarira, mbabarira we, mbabarira, mbabarira we, mbabarira. Akanyambura amafaranga yanjye ko. Oya, kurwana ntabwo ari byo, kurwana ntabwo ari byo, kurwana ntabwo ari byo. Kubita njyewe. Niroze. Ndakuzamukubita we. Oya, ariko oya, oya. Mbabarira, ndakubita ingegera njye. Mbabarira, nkubita ingegera njye. Gusuzugura wanakagabo kangana mbabarira njye nkubita ingegera. Keva tukanyambura 100,000 byose. Wambabarira ukandageza uko. Mu mwambaye genda kuza nkubita ingegera. Ndakuza njye, ndakuza, mbabarira, ndakuza, ndakuza nkubita ingegera. Ndakuza, ndakuza, ndakuza. Genda kuza. Umva, reka nikocinge. Ndaguhamba we, ndaguhamba. Birabareba. Amafaranga yanjye ntabwo Iyo migeri ntabwo twayikuyemo. Amafaranga yanjye ntabwo uzaya. Amafaranga ya wowe we we irapfuye noneho, mana yanjye yewe, karuvane mu muhanda batagwikira. Yewe yewe, none rwana karuye ye we yewe, nta bashinzwe si nta bantu bari hano barwana se wambaye barwana birokire ehe ibiturusu ndabona yo bampayemo yewe. Hambwawe iyi karuvati ndayibikora utanagomwa kuramo wambwa yewe none uhambara. Ikurota cyangwa ntabwo ari pazora akazakumirana. Ubu iyi mbwa ibaye iki koko? Pazo, pazo sha, ku mana yanjye, pazo Yego, arapfuye papa. we. Cyamana uzi ko nangize ngo Papa, urapfuye. ibyo nigiraga nari muzima. Zamuka ejo wambwa we, wowe bimeze Papa, ibyo nigiraga nari muzima. Wowe wa muswa. Uziko ntapfuye, uziko ntapfuye. Tuze wakimoge kuko Ntabwo bigenza bite ntabwo kuri hano ngaho? napfuye. Papa, narambuye nyine, none nyine barangije kunkuramo imyenda. Nasi ibyo birandira puro, ahubwo nshaka Papa, imyenda. ubu ntabwo Nyine napfuye. Umva nkubwire, garuka hano. Nari ngiye mu kazi rero, buri kote yanjye na karuvati, niwowe ukunda kumenyera ibintu byanjye wa muswa. Vayo hano ndakumva, tuzongera kugurisha wambara. Wowe ugenda ufata imyenda yanjye, uyifata ubona ngana nawe ngana gutya, wamfatiye ipantaro yanjye urayijyana. Papa, iriya myenda yawe, iriya myenda yawe indisha ibyana, indisha ibyana. Papa, indisha ibyana, indisha ibyana. Uzi ukuntu bya bikobwa binyemera. Mbwira ahantu imyenda yanjye iri njye kwiyambarira vuba vuba. Wayishyize hehe? Wayishyize hehe? Mbwira neza, mbwira. Kamiti nyine naramwambuye 100,000 igihe nari nagiye. Ntabwo 100,000? Ntabwo nabikubwiye. Ntabwo Nyine ari yayandi wajyanye mu nda yawe? Ntabwo ari yayandi wajyanye None mu se nda? wagize ngo Ntabwo ari wayandi wajyanye mu nda? Mbabarira, mbabarira papa, mbabarira, mbabarira. Sakubwira Imyenda umuntu wajyanye yayijyanye. imyenda. Mumbwire vuba vuba. Ni Kamiti wayijyanye nyine. Kamiti? N'ikoti. Kamiti uriya wo kwa Nyirankotsa? Wo kwa Nyirankotsa na Iriya bwira atinyutse mfatira imyenda iyigukuramo. Arayimvanyemo ngo Ubu ndajyana mu arayijyana. kazi kiriya kote ryanjye. Uzi Papa, wakwihangana. uzi amafaranga nari guza? Wakwihangana, wakwihangana. Uzi N'ubundi amafaranga nari guza? amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. N'ubundi wakwihangana. Wa muswa, mwana wanjye, ibyara by'iyi minsi bisigaye byumva nabi. Papa, aho nawe uransekeje. Amadolari 10 ko nzi ko Mubwize wavuga utari wahembwa Reka kugira mubwize n'ikintu ukuri, kibere reka mu mubwize rugo. ukuri. Uyu munsi nibuza kukumerera nabi, ni ukuri kw'Imana. Hita utaha mu rugo, taha, ca hano, ca hano ngaho se, garuka, ca hano kwa umva. Reka mubwize ukuri, wibeshe, wibeshe, wumva uri buze kumbona sha. Reka nze ndaje nawe mbona. Attention, sunika passe kwa Manuel Kanjo Bafemi. We, meze gute kiboyi we? Meze gute? U Rwanda ruriho. Imeze gute? Komera, komera. Amakuru yawe? Ni meza, kumbona ute? We, muri Amerika iki cyangwa cyanjye. Nureba cya ibintu byarahenze. Nawe iki gipesi iki cyonyine iguze amadolari 10. Ukareba gushyiraho uyu mufuka byo byonyine bisaba nyine za mashini zakozwe. Ntabwo uri kubesha se? Iyi pantaro byo Oya, byonyine. urabesha, kanze mvuge. Mbeshya Kanze mvuge, wowe wari uzi iyi myenda ishusha nk'iya Dani, kuko ndi kubona iri kuba Dani? Nigeze kurimubona agiye gusezerana ikote uraryibye. Ariko abantu bicara bakarota iyi myenda aka kanya Iyi tuvugana. Karuvati yagiye no ku murenge yambaye. Karuvati? Yagiye ku murenge hahandi gushaka wa mukobwa agiye Umukobwa? Agiye ku Kanya isaha nuko no saa 11. Me, nibwo imodoka imunuza, imodoka yanjye yari Imyenda se wayigondera? Uzamuka ku manywa, reka nkubwize ukuri, njyewe mu buzima ntabwo umuntu ujya unyinisha wambwa uriza kunyikira umwana wanjye umwaka. Umwana wawe? Imyenda wayikuyeho wa muswa we? Mbwira, iyi myenda Iyi wayikuye? myenda nayikuye muri Amerika. Yabura, reka nkubwize ukuri, Ndetse buriya ntabwo umuntu ujya unyinisha wa muswa we. Uzaza unyambara ushaka kunyambara, zamuka umbwire neza bro. Reka nkubwire, iyi myenda turabiko. Oya, mbwira neza utuje, manza wutse umutima. Nutse umutima. Mbwira neza wafatiye imyenda. Imyenda yawe nyine, rwa rwanda rwawe rwangiyemo ideni. Ideni ku buryo umwaka imyenda yanjye, ku buryo umwaka imyenda wanjye wa muswa we. Oya nyine wera. Icara hasi. Wera hasi cyane. Icara hasi, icara hasi. Hasi, hasi, hasi. Vamo icyo kote gusa, kuramo mpereza vuba. Ndetse Ibisenzi. nawe mwana wawe amafaranga Neza wa muswa we, wa muswa we. Kuramo n'iyo pantaro vuba. Neza ndayiguboza. Kuramo iyo pantaro. Mwicaye. Kuramo iyo pantaro, kuramo iyo pantaro we. U Rwanda rwawe Kuramo iyo pantaro wa muswa we. Zamuka, haguruka, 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 haguruka wa muswa we. Mwebwe mu Haguruka sha. Ndikumbona neza. Uranzi? Uravuze ikintu ugiye kugukorera. Uriya muri iyi minsi nta nubwo nari meruka inyama bro. Inyama. Inyama uyu munsi ngomba kukurya, buriya nanga umuntu Ewe bose utange, utange. Nanga umuntu ujya Ndaguha umenyera. amafaranga, ndaguha amafaranga utange. Mama, bagiye Kubita ibitugu. Bose utange. Utange bose we. Tujyana. Bose wenda utange. Bose.